Ese bro, uri kunywa tineri se? Sha, ntabwo nanywa tineri, man. Subiza, mba ndimo ndinywera Inyange guturuka mu ruganda. Ndebere, ndebere, iyo ni ya mico ya ba bajama b'imihanda reka. Bro, urebye ubona ndi uw'imihanda, man. Yego, wenda ibintu byarakaze, ibintu bisigaye ari hatari, ariko wanywa tineri. Ah, ntabwo njya mbamenyera, ariko ese ubundi ubu se noneho ko utagiye kuri phone ra wayigurishije? Mbona iby'abajeni muri iyi minsi biharaje. Akantu ka phone. Eh, bro, ndetse hari ikintu mbonye, man. Mutangiye bya bintu byanyu mbabwira. Oya, man. Si uko mwambwira. Ahubwo bro, wanyereye pasi niba muziranye. Ukeneye pasi se? Mm. Ndebera, wallahi. Wallahi. Tag number se? Oya, cyareka mwivugirishirize nawe. Uwe. Ko nari itage nk'uyu nguyu. Nawe umaze kubaka izina. Sigaye ninywera amazi ya nire nk'umusaza. Oya, reka Ntabwo wabibura tu. mbyikore. Reka mbyikore. Nari b'Imana, njyewe nari. Kabemeze kabisa. Mujyama ndamwizera rero, kanda uriya ndamwizera mu kanya urabona. Uyu mujene yavuze ko ngiye wenda afite itandukaniro kuri njye nsigaye ninywera amazi, nivugishije umutayipu wanjye hano ku gakoro nk'ibisanzwe, nta byari nari. Ntacyo reka. Iyo mfite ikibazo nawe uriya mujene urabona biriya bintu biraza kumuhira Uriya amazi. mujene ariya ni nyamana ariko yaza kureka cyaba mu kanya. Cyaje tu. Uriya. Eh, eh. Zigute se? Fresh se. Makurura. Biracamo. None se mujizi bita mvamani, nyamara hari ahantu nkuzi kabisa. Nigeze kubona gutya mu nzira bisanzwe. Maybe byashoboka. Eh, byashoboka cyane ibyo. Ubwo nibyo simbizi, njye sinubwo mbere nkubonye njyewe. Nase ko nshaka ko tumenya igihe urimo rero, ndashaka nyine namba zawe nyine tu ntazibona se phone, ahubwo se ntabwo wari izanjye phone yanjye ishaka yashyizeho umuriro. Nimero zanjye se mwana, nimero zanjye ni 079657426. Uzamuhamagara se? Mwana, ntuzambeshye kabisa. Sa fresh. Muvanyemo n'utunamba bakoranye ariko. Ako kantu ni saba. Ndabakoranye. Hari ikivamo. Siko ariko biri buze kugenda. Urebye uburyo ateye n'imivugire biratandukanye. Kandi nawe ni ukugira Oya, njyewe- dore umuhungu dusigaranye n'uyu nguyu. Si ukuvuga ngo njyewe nuko mba nkunje. Uyu ni idage. Ntabwo ndi kadari, ntabwo ndi kadari. Ubu ndimo nditamo amazi kugira nzane akantu k'akabari. Rero ni ukuvugira kuri phone, man. Mu minsi mike ndaje mbere. Cyuzi ni ukuvugira kuri ibintu bya bikemanga. Arara amajoro uyu murezi, uyu mutipe, nimba ari ahantu bavugira kuri phone yaza ku mwanya wa mbere. Mva, MTN izaguhemba, bro, izaguhemba, ariko izaguhembera ubusa niba utazakuramo n'icyaha. Aho ibyo tubyorere, ahubwo twacyana move zacyo ni izihe? Ntako bisa. Move, Ageze man. kuba ateye neza, avuga neza, ariko nyine ngewe mana ababeshye, bro, ababeshye. Uriya mubebe, ikintu njye namushakiraga mfite nk'itike, bashobora kuba baranamubonye niba baranaza, bashobora kuba ni inshuti cyane, bashobora kuba barazanye pfiriya mana yego si maso. Ahubwo nyine ngewe ndashaka yuko uzamperekeza ukangezayo. Kuwa kangahe se ngo tubikore? Wowe ndashaka ko tuzajyayo, nzabona umwanya mvuye mu kazi ryarira. Se bashaka kuzajya kunoresha ubusurira? Kandi wumva uriya Uwo mubebe mubebe akwemera. tuzanye, man. Uriya mubebe arakwemera, man. Yabikubwiye mwanganiye. Igihe cyose. Nabona muganira ko bitewe n'uburyo wabimbwiyemo, njye nabibonye ko musa nk'abantu muziranye. Twe turahari, tuzaguherekeza ababoyi, tuzajyana. Ubundi ni mwe. Tumurebe uwo mwana. Ariko nawe tukugarukeho. Wowe ki usohokana abakobwa bakakurya amafaranga ntukuremo na gutya? Man, iyo rega iyo wakoresheje amafaranga nibwo nyine umenya gukorera. Umutwe nka bombo yo ku gati, uraje usigarane umutwe nka bombo yo ku gati Ibaze wallahi. Rwose. Ibibazo shama ntawe ndajya Umwanya wawo kwiyoberwa ndi nyine tu. kabisa. Sha, sawa kabisa nyine, ubwo tuzahuza nyine, wowe nzakubwira kwa kabiri nibwo nzabona aka offer. Ubwo mwese nyine ubwo tuzahurizayo kabisa, nta Ntari bi bro, turi So fresh. Sawa cyane, umutipe man, uriya mutipe. Uriya mutipe man, mbona nta n'iribi ry'nyine. Ndabona ari sérieux, ari smart, ibyo akora ni ibyo ngibyo. Kandi uriya mubwira nawe urabona ko nta mutima mubi, ni umwana mwiza kandi ahora akeye. Rero bro, nyine urumva uriya mutipe wacu, twebwe nk'abantu b'amanigaye, urumva urabizi njyewe ninywera akanire, akanire njyewe kazakuzuye. Kuwa kabiri tuzagenda tumuherekeze. Ese tuzajyana niwe man? Akavangu papa, ntabwo akavangu kakwe. Oya, Uri umurokore se? Tugenda umuhadeke. Ntabwo wabinywa. Tuzagenda nyine, urumva tumuherekeze, arye icyana, yifatire bimwe Uriya byanyu. mubebi tuzanye man. Sérieux? Sérieux. Urananiye nibwo cyane. Wapi man, nubwo buriya muhagaritse uriya mubebi turazanye nyine tu. Ubonye aho umwanya se wamaranye? Nibwo nkemera ko yabaye rutamajipo pe. Ntabwo wabinywa. Muraziranye? Turaziranye nyine tu. Muraziranye? So wabonaga kandebaga se? Aho ngaho ndemeye. Ntari ibi twaramuherekeza ku man, ntabidani. Kwa kabiri iyo niyo move nyine tu, wowe gira utuntu ujya gukora, nanjye kangira utuntu mba mperejemo. Ugiye kujyaho musa? Ntabirenze, ntarenze. Ebana, ebana, uno munsi udusiporo dukora bwoko kiba mbona kubyuka umuntu yitoza. Wari uryamye se? Ebana, ntabwo ko bavuye mu buriri hakiri kare bana. Uzi ko man nzi ko wagiye. Ubu ngubu nari ndi gupanga gahunda zo kujya mu kazi, ariko nibutse ya gahunda man, reka nze nzikurabura. Ntabibi. Mama, sibuka se bro, nawe ukazaba umarika gukora buri gihe twari. Izihe? Nibuka umuntu twiye kubona ipfiriye cya gihe. Wa mubera se mwakomezanyije man? Mbere kuri phone mubera arigigiza ko nyine nashaka kumucoresha nyine, sinavuye ngo tuzajye kumusuka ahubwo urumva kereka murabura utuntu tuzima tugiye kujyana nituvana ndatamunyuza hasi kwa big boss kabisa. Nanjye n'ibicamo ndakura ntari bijyanye ariko. Abumvisha mubera nyine tunani. Ntabwo atwaraga abana kabisa, nanjye reka njye gukora tuno tuyo, ariko yuko amafaranga yarandiwe. Ntari imana, amafaranga ndayabona ibyaye. Ntari bijyayo man, banguke ku mugoroba hari ahantu turajya. Okay, ntari.